Don't Be Cruel, indirimbo ya Elvis Presley. Don't Be Cruel, song by Elvis Presley, released in 1956. The story in this song is about a man asking a girl not to be harsh on him, at least to answer his telephone. This song emphasizes about love and relationship. Amagambo ari muri iyi ndirimbo: Uzi ko ushobora kumbona, uzi ko wansanga nicaye mu rugo nigunze. Kandi niba no kuza mu rugo bitagukundira, byibuza wihangane ujye ufata na telefone nguhamagaye, wiba umuhemu. Mukunzi, niba hari ikintu naba nakoze, niba hari ikintu naba nanavuze kikakurakaza, ndakwinginze mbabarira, kubera ko ibyahise byarahise, reka turebe ahazaza, kubera ko ahazaza ni heza. Bityo rero wiba umugome bigeze aho, kubera ko nta wundi nkeneye, nta rukundo rw'undi muntu nkeneye. Mukunzi, ni wowe wenyine mpora ntekereza. Rero nawe ntukanyirengagize, ntukabure kuntekerezaho, ngwino, ngwino unsange. Ngwino kandi uzi ibyo nifuza, bityo rero wiba umuhemu, wihemukira umutima wanjye. Ese ni kubera iki twatandukana kandi uzi ko nkukunda, mukunzi? Niba ubishaka, reka tujye imbere ya pasiteri ndetse tuvuge tuti turabishaka. Bityo nibwo uzemera ko uzamporana, kubera ko nanjye nshaka kuguhorana iteka. Bityo rero wiba umuhemu. Wihemukira umutima ugukunda bya nyabyo, kubera ko nta wundi numva nshaka, mukunzi, ni wowe nshaka kuko mpora ngutekerezaho. Wiba umuhemu, wihemukira umutima ugukunda, wiba umuhemu, wihemukira umutima ugukunda. Mukunzi, ni wowe gusa mpora ntekerezaho. Don't Be Cruel akaba ari indirimbo y'umuhanzi Elvis Presley, yagiye hanze mu mwaka w'1956. Wakoze kubana nanjye, hari igitekerezo cyangwa inyunganizi wanyandikira muri comment. Urakoze, ugira ibihe byiza.